bazanye Bruce Melody bivugira yago bivuze ngo ubuta MTN ngo icyo gukora izazane nde naho ibindi niba ari amakimbirane bagiranye bikagira habakira abakira cyangwa se abafana babona yuko wahemukiye umuntu wajya nawo hano kuri stage bakavuga ati kubera ko wahemukiye umuntu nako nagiye kwasuza kandi mbifurize kaje kuri Hiring TV nkuko bisanzwe ni wa mwanya mwiza ikiganiro cyacu byibanda kuri entertainment showbiz n'utundi dukuru tuba turimo ducaracara hanze aha ngaha ku mihanda kuri social media. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'ubundi ntabwo ndajya kure cyane y'ibiriya swaga ziri hanze aha ngaha, tugiye kuganira kuri Yago Bruce Melody na Big Energy nk'uko bari kuyivuga hanze aha ngaha. Ariko bato ngaho mujye murya n'imbuto n'ukuri cyane, imbuto ni nziza. Umuneke ni ikintu gishobora gutuma umuntu atarakara, nta bintu by'inda y'umujinya. Mbe bashishikariza kugumya kuryoherwa n'ubundi abishaka byibamire bamwe imbuto mbamamariza rerobona ngo ndi kurya iki kandi kagura umushere. Ndi kugira muri kubera aho ngaho. Nk'uko nimba kubivuga n'ubundi rero tugiye kuba kugaruka ku nkuru ziri hano hanze aha ngaha, ndi kubona ziri kugenda zitera impagarara zigira gute, ariko ni ngombwa ko nabyo bibaho, tukaba dukurikiye baraza kugenda batubwira baduha inyunganizi. Ariko hagati ngo kugira ngo dukomeze kora subscribe ku Hiring TV cyangwa se na FM, hanyuma unakane kuri ako kazogera. Reka rero twanzike twikomereze hanze aha ngaha. Nagiye kuri channel ku macana atandukanye kuri YouTube, mbona abantu bose ikiganiro ni Big Energy bacitse urundugu, mbese ibintu byakomeye. Ariko ubundi reka nanjye mbigarukeho, wamunga neka bikomere. Ariko nibyo, ubundi mu Rwanda nta kintu na kimwe navuga ngo nta muntu cyangwa se ntibyemewe gukora ikintu cyose kinyuranyije n'amategeko, ikintu cyica umuco, ikintu wenda navuga kubemera Imana kinyuranyije n'amategeko y'idini cyangwa imihango y'idini. Iyo bakubonye muri ibyo, kimwe muri urwo rwego rubishinzwe rugira gute, rubabiguhanira. Niba uri umukatoliki cyangwa uri umurokore ugakora ikintu gihabanyije n'ibyo mu myemerere yanyu mwemera, baraguhana nyine mu mategeko yabo cyangwa se ku itorero ryayo baraguhana bakaguhagarika, ati wenda twakora umusumana mu ruhame kandi cyaca yacu ntibyemera kubera ibyo tuguhagarika, tutakora umurimo imyaka ibiri amezi atanu, ibyo ni ibisanzwe. Niba wishe umuco nyarwanda, amategeko nyarwanda cyangwa amategeko afite uko agena umuntu wese wishe iki, wishe cyangwa se wakoze ibinyuranyije n'umuco, bikongera bikaza no ku mategeko y'igihugu agenga igihugu. Ari niyo mpamvu dufite RIB, dufite polisi, dufite inzego, navuga inzego zino ziburanya. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose ukoze kinyuranyije n'amategeko, kinyuranyije n'imyemerere, kinyuranyije n'umuco, akenshi iyo bigaragaye cyangwa bibonetse baraguhana ababishinzwe cyangwa bafite mu nshingano zabo. Bityo rero no mu Rwanda mpamya ko nta muntu ushobora kuza ngo akore reka wenda tujye ku gisata cy'abanyamakuru, ku gisata cya entertainment, ku gisata cya showbiz. Ntawe ushobora kuza ngo akore showbiz ariko yirengere arengere cyangwa se akore ibihabanye n'ubundi na wa muco, ibihabanye na bwa bunyarwanda, ibihabanye na y'amategeko, na n'ubundi biragaruka bikajya gute, bikaguhana cyangwa se biragaruka bikagura ko n'ubundi mukumva akaguhana ko wabikoze. Ku bw'ibyo rero umusore wacu cyangwa se umugabo wacu cyangwa umuhungu wacu Yago Pundati Nyarwaya Innocent, nawe ni umwe mu bifurisa beza cyane hano kuri YouTube channel, w'umwentertainer, w'umushowbiz, w'umunyamakuru, ngire ngo nawe akora ibyo bintu cyangwa se akora uwo mwuga cyangwa se akora ibyo bintu kuri social media by'umwihariko kuri YouTube. Ariko nawe ndabizi cyangwa se simvuze ngo ndabizi, wenda afite buri wese ashobora ukiyetinga ibyo bintu ku mpamvu ze bwite, niyo mpamvu kuko abona ibyigwa bike. Ariko mu by'ukuri ko ari umunyarwanda
nawe yakaba yakora ibintu bikurikije amategeko nyiki nyarwanda. So yagize gucya cinga channel ayitwa Yago TV show yibaza iragendera kura igira abafana nkuko n'ubundi za Big Empire zibaho za andi machano ari umwana iri muri comment andi machano kunyabuze kandi kuri miko je andi machano menshi ariho Highland TV amachano menshi abaho uyushyize ibintu bikurura cyabiryohe abantu iteye n'igisata wagiyemo nagiye mu gisata cy'abanyamakuru nagiye mu gisata cy'aba entertainment nagiye mu big show business nagiye mu mipira bitewe n'igisata wagiyemo ugakura abantu bagira gute baragukunda bakareba ibyawe bamwe bakagufasha abantu bakagira gute bagakundaho imigisha ibyo ni ibintu bisanzwe. Ariko hagati aho ibyo byose wakora iyo cyane yose wakora igomba kuba ifite icyo nakwita amategeko igenderaho. Ubu kuri YouTube tugenda ku mategeko ya YouTube koko nkuko biva ngo license ibyo byose wagenda ku mategeko yayo. Ariko ibyo ntabwo bivanaho igihugu uherereyemo umuco, ntabwo bivanamo amategeko y'igihugu, ntabwo bivanamo amategeko y'iki y'Imana ku bemera Imana. Rero yago nawe yakoze icano nk'abandi bose nkuko natwe twayikora nkuko n'undi yayikoze nkuko n'undi yayikoze ashyiraho ibintu byiwe kuri platform yiwe turayikunda abayikunda barayireba n'abandi barayanga bitewe n'icyo umuntu agize gute ashaka kurangangira ngo turi kujyana kubera abantu bategeje kumukunda cyangwa se bagerageje kumukunda bakaba benshi biba ngombwa azana ayita abafana bibi abita Big Energy icyo kiri kumvikana nkuko n'ubundi gikundiro Rayon Sport yayi abafana barimo bavitwa abagikundiro apere hakama wenda bitwa gucya na gucya hakaba bitwa Garanazi ibyo n'ibindi nibisanzwe ku muntu wese ufite igikorwa kwa cyasho cya entertainment abagomba kugira abafana sometimes bakita amazina kongera tugaruke ko uwakoze Rayon Sport ntiyaragamije gukwigisha ibintu bibi uwakoze yago afite wenda nabyo yaragamije wenda mu gihe babitukumbye nyine kuba ko like ribu nabandi babishinzwe mu bafite mu nshingano zabo bafite kubicukumbwa bagasanga mu by'ukuri wenda yaragamije iki ariko twebwe imaginga yangaya ababibona bafana yango bamufana nk'umunyamakuru nk'umuntu ushyira ibintu entertainment byishimisha abantu nk'umuntu wa prodi cyangwa se ushyira inkuru zisekeje nk'umuntu ushyira inkuru zigaragara ko ari ubujyanama nk'umuntu ushobora kugenda akagusabira ubufasha wenda nk'uko tujya tubibona ngo agiye afasha abantu benshi akaza kuri channel yawe ukahagira umugisha bati bakubrense umuntu niba arwaye mu bitaro ntawe yarashe ku ntoki nta muntu yashyize ho igitungo mwoherereze yavuze ati bitewe n'uko uyu muntu ubona yarababaye gucya na gucya ibyo ni ibisanzwe abantu baramufashije kubera ko umutima wabo warawufite. So Big Energy rero yabaye Big Energy wenda nubwo nyuma hajemo ibyo bintu by'amakimbirane cyangwa se kwa gukumva ngo wenda yaguyashwanye na runaka yaguyashwanye na runaka nabyo nge numva ko ari ibintu muri sosiyete bibaho kuko ntabwo wabana n'abantu bose neza cyangwa ngo bose bakwishimire kimwe. Niba uyu munsi yago yamfashije cyangwa yafashije undi runaka uwo wenda atafashije ashobora kubirakariramo ibyo ni ibisanzwe ariko ibyo nubwo yabirakariramo ntabwo byabera ikibazo cyayo ntabwo yabera ikibazo cy'uwarakaye ngo nyine bibaho. Ariko nanone reka tujye kuri ibyamamare bivugwa hejuru ahangaha cyangwa se bari kuvuga harimo Bruce Melody wenda n'abo bandi bagiye bavuga aho yagiye we atangaza avuga ati runaka uzatsimbaze warampemukiye gutya na gutya mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mu by'ukuri yakoraga showbiz cyangwa se yakoraga ibintu bya music uburyo bamuhemukiyemo byo wenda abagerageza gukurikirana yabo njye ntawe n'umufana wiwe nuko njye numvishije sivuga nkagira icyo nkivuga nkumva nagira icyo nkivugaho ariko wenda bagerageza kumukurikira bifite aho byagiye bituruka ati wenda runaka yimukiye yago muri ubu buryo witese yamugenje gucya na gucya na gucya ariko nabyo ni ibintu bisanzwe. So Bruce Melody ni umuntu ufite nawe navuga rumwe influence ukomeye cyangwa munini na yago n'uwundi n'abandi ibyo rero bigatuma habamo gupingana. Bruce Melody agapinga yago agapinga Bruce Melody yago cyangwa Bruce Melody ajya gupinga yago cyangwa ajya gupinga Bruce Melody bajya ngo nyine like kugira amakimbirane reka mbivuge gutyo yo gupingana njye n'ibindi n'urugero rwiza ntanze kuko nyine buri wese n'ubundi stiri mu gufana njye nshobora kuza ngo ati ngiye kuri platform yanjye nta mpamvu yo kwambuza utuzi gufite iyawe nayo ifite iyanjye kandi nawe nagufashije muri boro yawe cyangwa muri kugira ngo uzamure. So yeah amakimbirane burya akavuka bo babiri uwitwa Bruce Melody uwitwa Yago yewe na nuwo wundi nundi reka wenda tutavuga gutyo kuko turi mise ariko n'abandi bose njye nuko ntanze ngero kwa babiri n'abantu babiri bakuru kuko kugira ngo ukore YouTube channel
ugomba kufuta imyaka y'ubukuru, ugomba kufuta imyaka 18 nkuko babigira utemuka amategeko abigaragaza. Bivuze n'abantu babiri bakuru b'abagabo cyangwa se bafite uburenganzira bwo kwivugana reka bibyo. Birababaje kubona abantu babiri b'abagabo bibanira kwiyumvikanira ngo bakemure ibibazo n'abantu babiri bikagira aho byari biteraswaga nyine bimera gutya biteza ikibazo gutya. Sivuze babiri ariko n'abandi bose nyine ni ikibazo. Kuba wahemukira umuntu wabangamira umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi akakubwira ati se gutya na gutya bikakunda gusa ibibazo n'ubyukuri ni ikibazo. Ariko si yo bibaye gutyo bigenze gutya. Tugaruke kuri amategeko yacu. Eske yago cyangwa Bruce Melody mu gukora platform zimwe mu gukora ibikorwa byiwe. Eida yago Eida Bruce Melody n'abandi bose. Ribu cyangwa se abafite mu nshingano zabo bagenzuye neza hari ikintu kidasanga hari igikorwa kibi bigeze basanga mu mashusho cyangwa mu byo bagerageje kwa producer gushya kuri izi mbuga nkoranyambaga zigaragaza ko wenda uwitwa runaka yashyize ikintu kiniki bigaragaza ko kiri ku rwangano hagati y'abandi bantu cyangwa y'abanyarwanda cyangwa ikiniki ntacyo. Okay, niba gihari birumvikana ibyo bari kuvuga ngo bigineje bayice nyine byabyumvikana kubera iki wowe niba uje uri umufana ugafuka uri gufana umuntu no kwamamaza ibintu binyanyije n'amategeko n'umuco nyarwanda originale nyine wabaye uwo muntu by'ukuri koko bakwiye kubica ariko nyine ntabwo ndi kumva impamvu ushobora kuvuga ukavuga ati ngewe ndavuze ngo bigineje bayikuye bayikureho cyangwa iveho kubera yuko mwebwe mufana uyu muntu kandi uyu muntu mufana nta kintu kibi ngende kubona mu bintu byose yatangaje n'urugero gihari kigaragaza ko gipfuye cyangwa se kigaragaje ko kinyuranyije n'amategeko cyangwa kigaragaza ko kinyuranyije n'umuco iveni n'abemera Imana ibone kigaragaza ko gihabanyije n'iki n'amategeko y'Imana cyangwa Bibiliya. Niba ntacyo kugufana ari ibintu bisanzwe umboni yanjye ikumva nayo ariko nanone niba gihari ibi kazi kakereka abo banyarwanda cyangwa kakereka abo bantu bafana yago ati urabona yago gutya na gutya na gutya ibi bintu wavuze kuri iki gipi kiniki kuri inkuri iyi byagaragazaga ko ibintu bibiri n'ibiri kandi ibi bintu ntabwo byemewe mu Rwanda ntabwo byemewe mu mategeko y'igihugu ntabwo uri kwica umuco uri kwica ibintu n'ibi rwose aho nanjye ndatiraho vi abafana ba Big Image bahite bagenda Big Image ifitiva no ayo no gukoresha ngo bahindure izina guhindura izina n'ubundi ntacyo byaza gukemura kuko cyereka niba bahindura izina bakabiceceka n'ubundi ariko niba bahindura izina bakavuga ati tuyivanye kuri Big Image tuyigize wenda Mudiho n'urugero Mudiho fans n'ubundi tumenya ko Mudiho fans ari ya yagose abafana aho ayo noti batarabunya kujya biyamira gutyo ibyo rero n'ubundi ntacyo bivuze gukemura ahubwo nongere nanjye ngaye nanashishikarije Ribu n'abandi babishinzwe umuntu wese urimo kwitwaza cyangwa uri kwitwikira izina runaka ry'umuntu runaka ahangana ntabwo ndavuga Big Image gusa umuntu ashobora kuza akavuga ati ngende muri gikundo fan club kubwiye impamvu ndanakomeye fan club izwi cyane none ngiye guhotera umuntu kandi igikundiro baravuga ati urabo gikundo tumeze uwo muntu rwose nanjye cyamuma nuko nyine ntazi guhara ariko wenda bamumpaye wenda nkaba nk'umukoresha we nanjye wenda nakwanga kuguhemba kweri tugikomeza nanjye mutukwire murumva yuko izina Big Image cyendi kumva kuri ngiye kumboni yanjye igihe uwarizanye afite ibikorwa bya entertainment bya byo kwitetaininga bya showbiz bya music bidafite bihuriye no kuba bifite wenda byica amategeko y'igihugu amategeko y'umuco nyarwanda n'amategeko y'Imana muri rusange ngende umva nta kintu cyo cyatuma umuntu avuga ngo bigicike cyangwa ibyo ariko ahubwo abantu bagerageza kuvuga ibyo bagerageza kwitwikira Big Image bagakora ibyaha abo babazane hano hafi ahangaha babahane ahubwo babe n'intangarugero ku bandi bashakaga kujya kubikora sinzi niba kugana muri kumwe abandi bashakaga gukora ibyo byaha bitwaje ngo ni aba Big Image
baga profitiramo baba hande babi bine inanga ngiro z'abandi naho nongere ngabwo kugira kanu bari kuvuga ngo ngo Bruce Melody ngo agiye ngo muri Kayonza ari bari rwamari bari Kayonza mu byamasho ngateye indirimbo cyose akavuga ati yago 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 ni handi nababwiye ni ingaruka zo kugira gute zo kugira abafana reka mvuge gutya zo kugira abafana batari benshi reka mvuge ni ukutagira confidence niko nabivuga wowe uri Bruce Melody ufite abafana bawe yago na afite abafana bawe that is a competition no muri football ni kwa bimeze no muri basketball abafana ba APR yagiye gukina wenda na Rege muri basket baba bagomba guselebrate nyine uburi wese uwakuru ndaselebrate yago ndaselebrate runaka ndaselebrate runaka naho ndajya hose ndibwo bose baje batera ndajya muvuga kubera ko ni umufana na hari ya rero nuko byagenze umuntu nibaje like numu Bruce Melody rumvikana wenda sinzi niba mwese mujyageze kumva iby'imipira ariko ndibaza atari ubwa mbere ku kibuga haba hari gukina Rayon Sports wenda na Gasogi abafana ba APR bakaza baje gufana Gasogi kandi imipira kuba abafana ba APR baje bari gufana ki bari gufana Gasogi kugira ngo nyine kuko bazi ko neza bahanganye nande bahanganye n'iyo Rayon Sports nande rero ni the same kuba igitaramo cyari cyabaye rwamagana ni cy'abanyarwanda bose hagombaga kuzamo n'abatari abafana bane ba Bruce Melody barangije baba benshi bavuga ati turishakira yago baravuga turishakira yago bavuga turishakira yago rero aho hantu bigaragara ko ubu nta bafana Bruce Melody yari afite nge niko nabyumva ariko ikindi cya kabiri niba tuje muri amakimbirane niba Bruce Melody yaragerageje kukuguhemukira yago kuko yagabyivugira tuzanzara n'imbabazi abafana bakabimenya wahindi nawe uri kubyumva nyine wakoze like imanja wowe wahanganye n'umuntu abafana barabimenya ntiwasaba imbabazi none ni gute uzajya imbere y'abantu se bazabura kubikubwira ati gutya na gutya na gutya rero biriya ni ibintu bisanzwe ahubwo ukeretse wenda niba ushobora kuvuga ngo nkeka ko umuntu urimo kuvuga like siko ndavuga ngo umuntu urimo kuvuga dispose ko urimo kubona ko kuba Bruce Melody yagiye bakamutera bu hariya wenda hatabaye n'izindi mpamvu nyine bazisobanura ariko kuko ngiye ntazo ndi kumva kuba baramuteye bu ni nk'uko n'ubundi nyine umuntu ashobora kuza kurinda yarimba nawe ukavuga ngo bu nawe rero yaje asanga abafana benshi bari nabaye kugivugira yago ariko ahubwo habaye n'ikibazo nge navuga kuri icyo gihe haba habaye n'ikibazo mu MTN yagiye guhuza umuntu okay yari ibi iho umuntu uvuga ngo afite hit nta hit afite kuko baze na yago hariya bose bari buserimbo bazanye Bruce Melody bivugira yago bivuze ngo ubu buta MTN ngo icyo gukora izazane nde yazana yago kiri ko ndi kubyumva na hibindi niba ari amakimbirane bagiranye bikagira habakira abakira cyangwa se abafana babona yuko wahemukiye umuntu wajya nawe hano kuri stage bakavuga ati kubera ko wahemukiye runaka natwe batubwiye gutya na gutya ariko mugiye mukuvuga gutyo ngo yahemukiye ntabwo ngiye kubishinga kuko ntabwo nzi ibyamuhemukiyeho ahubwo nyine ariyo mpamvu yibi hari izi bitwereke ibyo bintu biratuma no kuko n'abantu bajya bafana bakajya bavuga ati yewe bya bintu bimeze gutya tumenye idonido aho ndi bitari ibyo mugiye ngiye yabo ntari nabona ashyiraho ikintu kibi wenda ngiye ntiboneka ari kibi nshobora no kuba yaracyaprodite si nkibone ahubwo niba ntarakibonye abandi bakibonye bagerageza nyine ubwo ni za kandi bafite mu nshingano zabo babivuge nyine tubibone kandi komeza yuhu ega mwiza ni ibyo umuneke n'umuneke utuma umuntu ataraka mwibuke gukora subscribe kuri High End TV share and comment dukomeza dusesengura n'izindi nkuru zitandukanye murakoze cyane.